Mu gitondo cyo kuri wa gatandatu tariki 16 z'ukwa 12 2023 nibwo bamwe mu baturage bari barimo kujya mu kazi bisanzwe baciye hano ku giti cy'inyoni ku mugezi wa Nyabugogo ugabanya umurenge wa Kanyinya n'umurenge wa Kigali yombi mu karere ka Nyarugenge basanze muri uyu mugezi umurambo w'umuntu utigeze umenyekana n'imyirondoro ye ngo bahise bahamagara inzego z'umutekano barazimenyesha dore kubwo twahageraga twasanze hamaze kugera polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda nabo bategereje abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse n'ubuyobozi bw'umurenge wa Kigali ababonye uyu murambo bashimangira ko ari uwaba yishwe n'abagizi ba nabi bakamuta muri uyu mugezi wa Nyabugogo abandi bakavuga ko ngo waba warazanywe n'imvura ugahagama kuri izi nkombe z'uyu mugezi uyu murambo tubonye mu kanya nka saa mbiri n'igice saa moya n'igice agataho babishyira saa mbiri twagiye dusanga hari abantu bashungeye ko barimo gutinya ngo ntibahamagara se duhamagara polisi yangize mukuremo uyu muntu ntago wamenya ngo uko byagenze ko natwe ntago dutuye hano tuye hano hirya twahanyuraga tujya mu kazi ntago twamenye uko byagenze ariko bigaragara ko ari abamwishe bakamujugunyamo kuko urabona ko afite n'igikomere ku mutwe ntago wamenya uko byagenze ariko byanga byakunda nyine nawe uri kubireba urabona ko ashobora kuba baramwishe tu ntago amazi yapfuye kumuzana gutyo aha ngaha bakunze kubivuga ko cyane umutekano waho ari ntawo kuko abantu bose bakunda kubajugunyamo babakubise cyane ko haba n'ibisambo byinshi bishikuza abantu amatelefoni yewe mbonye twari tuvuye mu modoka itugejeje hano hariya tubona abantu barahagaze tubonye abantu bahagaze rero natwe tuza kureba njye ndabona ari nk'imvura yamuzanye iriya mvura yaguye ari nyinshi kuko byanga bishoboka ntago ari uwo muri ibi bice aha ngaha uno mugezi wa Nyabugogo gukunda kubonekamo abantu b'imirambo amazi yagwishijemo ariko mu buzima busanzwe umutekano hano buhari kuko hari ku kiraro nimugoroba saa kumi n'ebyiri ari abapolisi ariho bakoreye patrol nta muntu waba ari we bigeze abura muri aka gace ku buryo mwakeka ko yaba ari we aka kanya nanjye ndi mu bantu baturiye hano ariko nta muntu turamenya waba warabuze muri uyu mudugudu wacu njyewe nkubonye nka saa mbere maciye mbona abantu ari benshi ntabwo nzi abahabanje ariko nawe maciye nyine gutya nk'abandi bose nsanga urahari nka saa mbere nibwo mbibonye nanze gufata agataka niwe ndamubonye mbwira uyu wa musaza ubona hari umurambo umusaza bamurika ahamagara abayobozi agiye kwambwira asana amayinite afite agenda abwira abantu bose barahagera bityo twabubonye ubusanzwe hano hari umutekano uhagaze ute umutekano wabo ubukaze kuko haba hari abayobozi nimugoroba abaturage bakomeza bavuga ko umutekano waha ari muke cyane ngo bitewe n'ibisambo byihisha muri iyi migano ihagaragara bikambura abahisi n'abagenzi amatelefoni ngendanwa ubwo twakoraga iyi nkuru nta buyobozi bwite bwa leta bwari bwakahageze ngo butubwire icyo bugiye gukora mu rwego rwo gukaza ingamba z'umutekano ndetse n'abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha RIB bari bakirindiriwe kugira ngo umurambo wa nyakwigendera ube wabasha gukurwa muri uyu mugezi wa Nyabugogo ujye kuba wakorerwa isuzumwa kugira ngo hamenyekane icyaba cyamuhitanye hanashakishwe abo mu muryango we abe yashyingurwa PTN TV ku mugezi wa Nyabugogo ugabanya umurenge wa Kanyinya n'uwa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge Ndindahiro Valensi Papi ni mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Nyarugenge ahazwi nko kuri 40 nibwo hagana saa sita z'amanywa bamwe mu bana bo mu muhanda bazwi nk'abamarini baje kwambura umunyamahanga watambukaga telefoni biza kurangira birukanye muri ruhurura nk'uko bamwe mu babonye iki gikorwa cyakozwe n'ababana babidutangarije ari umuzungu bibye bamutera amabuye ajya amara bakurikiraho umuhinde nyine ikintu mwadufasha bamwibye telefoni bamukubita n'amabuye avuga ngo abanyarwanda nabo kurebera ntabwo bamufashije urabona uriya muzungu uriya muzungu bibye bamwita Muhammed akorera hano ruguru kuri 40 ubwo rero aciye hano bamwiba telefone ariko n'ubundi bamutera na tineri mu maso ariko n'ubundi ntabwo ari ubwa mbere bajya bamusangana hariya ku kazi bakamutera amabuye dore n'uyu nguyu uri kuza hisaza ko ngiye musanze rwose meze nawe ubwanjye nsanze abantu bahagaze aha ngaha
ariko nanjye kwibira utuntu njye kurangura nsanga abantu bahagaze ahangaha mpagaze ahangaha mbona abyo ko bamarine bari barimo hariya ahangaha njye ndi umumotari utwara abagenzi kuri moto urabona hariya muri iriya ruhurura hari abana bibye umuzungu wagendaga ahangaha agerageje kujya kuba kugira ngo agaruze ibyo bamwibye bari abana basohokanye amabuye bafite n'inkoni buriya bibereyemo hariya mu mazi nabiboneye ntago ari ibintu yenda by'inkuru mbarira nawe dore urebye hariya wababona urabona hariya muri iriya ruhurura hari abana bibye umuzungu wagendaga ahangaha agerageje kujya kuba kugira ngo agaruze ibyo bamwibye bari abana basohokanye amabuye bafite n'inkoni buriya bibereyemo hariya mu mazi nabiboneye ntago ari ibintu yenda by'inkuru mbarira nawe dore urebye hariya wababona aba baturage bakomeza banenga imyitwarire y'inzego z'ubuyobozi yagaragaje kugira ngo abagende biguru intege kuba bataba abana muri yombi mwadufasha nyine mukazadufasha nyine bigahinduka ikintu cyagombye gukorwa ni uko leta yabishyiramo imbaraga kuko irabizi ko aba bana baba hano hariya bagombye kuhasudira ku buryo batazajya binjiramo kuko nabo nka buriya wabibonye baje barabireba nta kintu babikozeho barongeye baragiye ariko basudiriye hariya binjirira abatuye byafashe niko mbona njye bakora bahasudira kandi bari abana bakabaganiriza cyane njyewe uko mbibonye hariya hari icyo ninzi kuba bahageze nanjye ndababonye baragenda n'abanyerondo bari bahari na daso n'imodoka ishobora kuba ari akahe baragenda ariko ntago byagakwiriye kuba ikibazo nk'iki ngiki cyaba hari imbaraga zakoreshwa abantu bakavamo hariya kuko mu minsi mike iraza nta muntu uraba ari kunyura ahangaha nta muntu wakongera kunyura ahangaha ntago byakora kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru aba bana bakaba bari bagikomeje kuba bakidegembya muri iyi ruhurura bakajya banasohoka bakavuga ko uri bubegere bari bumutsinde muri iyi ruhurura Remi Ngabonziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyarugenge Amakuru y'urupfu rwa Gasipari bikekwa ko yiyahuje ibinini by'imbeba nyuma yo gufatwa n'isindwe warutuye mu kagari ka Noma mu murenge wa Musheri ho mu karere ka Nyagatare yamenyekanye ku gica munsi cyo kuri uyu wa kane aho umurambo we wasanzwe mu nzu yari asanzwe abanamo n'umuryango bamwe mu baturage bari batabaye baganiriye natwe bashimangiye iby'urupfu rwa nyakwigendera badusabye ko amashusho yabo atashyirwa ahagaragara bagarutse ku bijyanye n'urupfu rwe bagira bati kavuye yaje gufata igare mu gitondo nyine kubera batanu none aje gufata igare arakomanga ku cyumba cye kubera igare ni foru rifite amutize igare noneho kavuye yagiye mu cyumba ahita abona ifu yapfuye guhita agenda abibwira abantu asanga yapfuye za mariti za niba bahita bayoba ba nyirabwishi bakingura arareba basanga umwuka bashize ahita bahamagara arazi ibintu ngo kavuye ngo azaba ari umuhanzi ariko bari bafitanye amakimbirane nka kariya gakobwa ke ka Patricia ufite abantu na nyina kavuye yari agiye gucumbika ngo rero nyine bamamagaye agiye nyine kavuye bo bari bagiye gusarura ibishyimbo kavuye aje kugira ufata igare ngo ajye kwendaho ibishyimbo mu gushaka kuvugana n'umugore wa nyakwigendera dore ko abaturage bashyira mu majwi ko bari bafitanye amakimbirane byo bifatwa nk'intandaro yo kwiyambura ubuzima yirinze kugira icyo adutangariza adusaba ko yazagira icyo atangaza ari uko hamaze gukorwa iperereza n'inzego zibifitiye ububasha ni amakuru yaje gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Musheri Bwana Andrew Ndamage aho yashimangiye ko aya makimbirane yari asanzwe yafitanye n'umugore we ariko bakaba bari baragerageje kubunga bikanga bikaba iby'ubusa ariyo mpamvu bari baroherejwe mu nkiko ni icyo kibazo cyabaye twabonye umurambo w'umuntu umusaza umugabo bita Gaspari ariko n'ubusanzwe babanaga mu makimbirane ariko kugeza ubu ntawemeza yuko ari umugore wamwishe icyo twabonye gusa ni uko twasanze umurambo unukaho ibinini biriya byica imbeba kandi RIB yakoze inshingano zayo bamutwaye kwa muganga ngo tuba twategereje igisubizo cyo kwa muganga kugira ngo tumenye icyamwishe
uru rwandiko yasize avuga ko azashingurwa n'umwana we naho uwo mukobwa atazagera ku irimbi byo byaba ari ukuri aya makimbirane bwo mwarimu maze igihe kingana n'ikimuzi ko bayafitanye ntabwo iby'u rwandiko ntabyo nabonye nta makuru yabyo mfite sinzi aho yatanze aho yayakuye amakimbirane yo yari amaze igihe kuko byari byarageze no mu rukiko kuko twagerageje kubagira inama nk'ubuyobozi ariko biranga tubohereza mu rukiko twari dutegereje icyemezo cy'urukiko ruzafata aha kandi yaboneyeho kugira inama abaturage ko gufata umwanzuro wo kwiyambura ubuzima bidakwiye mu gihe ku bana binaniranye cyangwa se bafitanye amakimbirane umwe yabisa mugenzi we aho kwiyambura ubuzima ntabwo arimo gukurikiranwa kuko ntituramenye icyamwishe dutegereje icyemezo cyo kwa muganga kugeza ubu umugore ntacyo arimo gukurikiranwaho kuko ntabwo turamenya ngo yazize iki ikindi ni uko ubutumwa twaha abaturage ni uko kuba haba hari amakimbirane mu miryango ntabwo bisobanuye umuntu kuba yakwiyambura ubuzima cyangwa undi akabwambura mugenzi we ahubwo turagira inama y'uko igihe babona ku bana bidakunze bagana amategeko akabatandukanya buri wese agakomeza ubuzima bwe n'undi agakomeza ubuzima bwe kuko ntabwo kuba wakambura mugenzi we ubuzima cyangwa ukabwiyambura ari igisubizo ubwo twakoraga iyi nkuru umurambo wa Gasipari wari wajyanwe na polisi kugira ngo hakorwe iperereza naho amakuru y'ibizava mu iperereza ubwo azatangazwa ndetse n'igihe cyo kumushyingura tukaba tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu karere ka Nyagatare ndi Ndahiro Valensi Papi.